zaburi nshya. Murakoze, dushima Imana iduhaye umwanya wo kuboneka hano kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana nkuko bene data bamaze kubisobanura. Turagira ngo rero tudatinze dusangire ijambo ry'Imana. Tugiye gusoma muri Zaburi ya 91. Turayisoma yose ariko turaganira ku murongo wa mbere ndetse n'umurongo wa nyuma. Nagira ngo sabe mwene data Pastor Zayi ayidusomere hanyuma tubone kuganira kubwira ijambo ry'Imana. Uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ndabwira Uwiteka nti uri ubuhungiro bwanjye n'igihome cy'inkingira, Imana yanjye niringira, kuko ari we uzagukiza ikigoyi cy'umugoyi na mugiga irimbura. Azakubundikiza amoya ye kandi uzajya uhungira munsi y'amababa ye. Umurava we n'ingabo n'icyuma kigukingira. Igiteye ubwoba cya nijoro ntikizagutinyisha, cyangwa umwambi ugenda ku manywa, cyangwa mugiga igenda mu mwijima, cyangwa kurimbura gutsemba ku manywa y'ihangu. Abantu 1000 bazagwa iruhande rwawe, abantu inzovu bazagwa iburyo bwawe, ariko ntibizakugeraho. Uzabirebesha amaso yawe gusa, ubone ibihembo by'abanyabyaha, kuko ari we buhungiro bwanjye Uwiteka wagize isumba byose ubuturo. Nuko nta kibi kizakuzaho kandi nta cyago kizigera ihema ryawe, kuko azaguterekera abamarayika be ngo bakurindire mu nzira zawe zose. Bazakuramira mu maboko yabo ngo udakubita ibirenge ku ibuye. Uzakandagira intare n'impoma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Kuko yankunze akaramata nicyo nzamukiriza, nzamushyira hejuru kuko yamenye izina ryanjye. Azanyambaza nanjye mwitabe, nzabana nawe mu makuba no mu byago. Nzamukiza muhe icyubahiro, nzamuha uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Mwakire ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Iyi Zaburi ni Zaburi nziza kandi koko yari kuye kuba yaganirwaho cyangwa se yasomwa muri iki gihe turimo. Nkuko iri jambo ry'Imana tumaze kurisoma, harimo amagambo menshi umuntu yavugaho, ariko kubera yuko yose tutabasha kuyavugaho, turifuza kuvuga ku murongo wa mbere ndetse tukaza no kugaruka ku murongo wa nyuma, ari wo murongo wa 16. Iyi Zaburi irimo ibintu bikomeye cyane, aho igaragaza yuko Imana izatanga ubutware ku mwana w'umuntu. Aho twasomye ku murongo wa 13, aho ugira uti uzakandagira intare n'impuma, uzaribata umugunzu w'intare n'ikiyoka. Aha ni ijambo ry'ihumure ku butware Imana ijya iha umwana w'umuntu nkuko yabiteganyije kandi ikabuduha. Abaduteze amatwi n'abatureba, turagira ngo twibukiranye yuko Imana ni yera kandi Imana ni urukundo kandi Imana ifite ubutware igiha abantu bayo. Uyu mwanya rero tutiriwe tujya muri byinshi, kubera yuko nzi neza yuko hamwe n'abadukurikiye n'abagiye kumva ijambo ry'Imana turi bufashirizwe hamwe. Uyu murongo wa mbere uravuga ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Iri jambo ni ijambo rikunzwe kandi ryagiye rivugaho byinshi, ariko uyu murongo icyo uvuga mu rurimi rukomoka kuri Bibiliya uravuga ngo uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Ndasubiramo, icyo uyu murongo usobanura mu rurimi cyangwa se mu zindi misomye, usanga uvuga ngo uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Ariko aha muri Bibiliya yacu iratubwiye ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Uyu mwanya bene data namwe inshuti mudukurikiye, ndagira ngo tuganire kuri ibi bintu bibiri.
koko ibicuku bijya bibaho, ariko n'ibanga ry'Imana naryo rijya rigaragara yuko uri mu ibanga ry'Imana hari ibyo atambuka. Bibiliya ifite ikitwereka ku bijyanye n'igicuku cya nijoro, aho Imana igicuku kijya kiza ariko abantu bayo barinzwe bakagira uko babitambukamo. Ibyo nibyo Bibiliya itubwira, aho tubona mu gitabo cyo Kuva ibice 12 umurongo wa 29, aho Abisirayeli bari bagoswe n'ibibazo bikomeye cyane ndetse bari mu buretwa bwa Farawo, ariko mu gicuku cya nijoro Imana ikahakora ibitangaza, ikarinda ubwoko bwayo, ariko abanyagiputa bakagerwaho n'akaga. Ndagira ngo kubera yuko ni umwanya duprofite, ndagira ngo tuze kugenda tugerageza kumva ijambo ry'Imana ariko tunarisoma kugira ngo abantu barusheho kubyumva. Mwene data arakomeza kuza kudufasha gusoma, yadusomera uwo murongo wo mu gitabo cyo Kuva ibice 12 umurongo wa 29. Kadusome ijambo ry'Imana umurongo wa 29 ibice 12 mu gitabo cyo Kuva. Mu gicuku Uwiteka yica abana b'imfura bose bo mu gihugu cya Egiputa, uhereye ku mfura ya Farawo wicara ku ntebe y'ubwami, ukageza ku mfura y'imbohe mu kazu k'ibwina n'uburiza bw'amatungo bwose. Arakoze cyane. Izi ni inkuru twese tuzi, ni igihe cya Pasika y'Abayuda ubwo bari mu Egiputa. Turabizi neza twese icyo Pasika ivuga. Pasika ivuga kubizera, twebwe ivuga guhishwa, eparinye, cyangwa ahandi abanyegiputa bo bigasobanura mu ndimi zabo gukubitwa. Izi ni inkuru tuzi. Umunsi habagaho igicuku kitoroshye, ubwo marayika yamanuraga kurimbura, ariko ubwoko bw'Imana kubw'isezerano, kubw'ibanga ry'Imana, kuko twabivuze ngo uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Abisirayeli nyuma y'imyaka 410 bari mu buretwa kwa Farawo, iyo myaka yose icyo yari ivuze, nubwo babonaga byinshi bitambuka bibagora, ariko bigaragara yuko bari mu ibanga ry'Imana. Imana nishimwe cyane. Uwo barebaga, wababonaga bafite ibibazo, wanaga bafite ingorane, ariko ikigaragara nuko ijisho ry'Imana ryari bariho. Ndagira ngo mbwira abaduteze amatwi, abantu bashobora kubona ibibazo mu isi, habamo ibibazo, usibye n'iki cyoroze kiriho hajya haboneka n'ibindi, ariko nagira ngo nibutse abera yuko abantu b'Imana iyo bari mu ibanga ry'Imana bajya batambuka igicuku cya nijoro. Bibiliya itwereka yuko mu gitabo cy'Abami ba kabiri ibice 19 umurongo wa 35, aho Abisirayeli bagoswe n'umwanzi wabo ariko Imana ikagira ikikora. Ndagira ngo nanone mwene data aze kudusomera, nubwo twese tuhazi, ariko turagira ngo abadukurikiye, abadafite Bibiliya hafi, abari mu modoka, abari mu ngendo, babashe kumva iryo jambo ry'Imana uko rivuga. Haranditse ngo mu gitabo cy'Abami cya kabiri bice 19 mu 35, maze mu ijoro ry'uwo munsi marayika w'Uwiteka arasohoka, atera urugero rw'Abisiraheli, yica ingabo zabo 1,000 n'inzovu 8 n'ibihumbi 5. Abantu babyutse kare mu gitondo basanga ingabo zose ari imirambo. Nuko Senakeribu umwami wa Ashuri arahava asubira yatura i Ninive. Bukeye ari mu ngoro y'Imana ye Nisikoki, aramya Adurameleki na Shiraseri, abahungu be baraza bamwicisha inkota, bahera ko bacikira mu gihugu cya Arati, maze umuhungu we Esarihodoni yima ingoma ye. Urakoze cyane. Iyi ni inkuru tuzi ko Abisirayeli bigeze bagotwa kandi bagahura n'ikibazo cyane. Uyu mwami yumvaga hari icyo agomba gukora ku Bisirayeli, ariko umwami wa Isirayeli aza gukangukira gusenga no kwegera Imana, ayibaza iby'uyu mwami yifuzaga kumugera, kuko yari yamukangishije cyane, ndetse kugeza aho uyu mwami yari yavuze atuma kuri Hezekiya akamubwira ati rwose mu by'ukuri wowe Isirayeli nta nubwo n'ingabo zanjye, kuko yabageranyaga n'umukungugu, akavuga ngo ingabo ze nta n'umuntu wabona n'umukungugu wakuzura mu kiganza cye. Ibyo tubiziho yuko byari bikomeye cyane, ariko nyuma yo kwegera Imana Abisirayeli batabawe, nta uteye ibuye, nta urwanye, ahubwo ari Imana ikoze igitangaza ikiza ubwoko bwayo.
Abisirayeli uwo babonaga koko bari amahanga, ndashaka kugaruka uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Uyu mwami Senakerubi yibwiraga yuko, ndetse yaje no kubagereranya, atanga n'ubuhamya, atanga abo yishe, atagaragaza ibyo yakoze hirya no hino, ndetse anamubaza akamubwira ati wowe ni iki gitumye rwose wakiringira, wabona yuko hari icyo uri bubashe kunkoraho, wabona yuko hari icyo uri bubashe kurokoka. Anamwereka kandi nawe koko ibyo yari yakoze byari bikomeye, abivuga n'amagambo, abyerekana ibyo yakoze, anamwereka ko nawe ntacyo abasha gukora, ahubwo nakwiye kwemera ibyo ategekwa. Ariko ikigaragara hano ni uko ubwoko bw'Imana, uko Senakerubi yabarebaga, uko Senakerubi yabyibwiraga, yibwiraga yuko ari abantu nk'abandi, yibwiraga yuko ari ubukore nk'uko akora abandi, yibwiraga yuko abasha kubikora nk'uko yabikoreye abandi. Ariko ntago yarazi yuko ubu bwoko buri mu ibanga ry'Imana. Uko yari yabagose rero, Imana yagaragaje yuko abari mu ibanga ry'Imana bashobora gutambuka igicuku cya nijoro. Ntago ahangaha tukomeza kubavugaho byinshi, ahubwo ndagira ngo rwose twimbike tubashe kumva iri jambo ry'Imana neza kuri no murongo wa mbere. Icyo nifuje kubwira inshuti z'umusaraba, icyo nifuje kubwira itorero ry'Imana ndetse n'abandi baduteze amatwi, hari ibyo natoranyijemo numvisha umutima wanjye wampase kuba nabaganirizaho mu byo Imana ishobora kuduhisha, kuko hari ibyo tubona uyu munsi bigaragara nk'uko Bibiliya yabitweretse, ibintu bigaragara inyuma, ibintu fizike bishobora kugwa nabi umuntu, bishobora kugwa nabi ubuzima bw'abantu. Ariko Bibiliya yabitweretse, ntabwo tugenda tubigarukaho yuko Imana ibyo ngibyo ijya ibarinda abantu. Ndagira ngo rero muno mwanya ahubwo tubanze turebe cyane ibyimbitse bireba imbere n'umugambi w'Imana ku muntu uri mu ibanga ry'Imana. Ndagira ngo turebe icyambere, mbese koko Imana ijya ibasha guhisha. Nasomye ijambo ry'Imana nsanga riratangaje, tutari butindeho, muri Zaburi ya 27 umurongo wa 5, uburyo Imana ihisha, uburyo Imana ihisha. Mwene data yadusomera. Haranditse ngo Zaburi 27 umurongo wa 5, kuko ku munsi w'amakuba uzandindisha kumpisha mu ihema rye, azanirisha kumpisha mu ihema rye, mu bwihisho bwo mu ihema rye niho azampisha, azanshyira hejuru ampagarike ku gitare. Imana ishimwe cyane. Iyo usomye ijambo ry'Imana uko Imana ihisha, ndagira ngo abari kudukurikira ahubwo utekereze niki cyatuma mba mu ibanga ry'Imana kugira ngo Imana impishe. Dushobora kumva iby'iki cyorozo kiriho, ariko hari n'ibindi Imana ikwiye kuturinda, ari nabyo ngiye kwibandaho cyane kureba mbere yuko tujya kuri uriya murongo wa nyuma. Imana igaragaje yuko ngo mu ihema ryayo ni Imana ihisha, kandi hepfo iravuga ngo azanshyira hejuru ampagarike ku rutare. Urumva ko Imana igiye guhisha ntabwo ishyira munsi y'umwobo, yo ntago ishyira mu mwobo, yo ntago itwikiriza ibyatsi. Turabizi umuntu agiye kwihisha agomba kugaragaza ahari, agomba kugaragaza ikimuhisha icyo ari cyo. Ariko Imana ni nziza. Ndabaha urugero rutangaje. Uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Ndagira ngo ngaruke kuri Mose gatoya njyanye n'iri jambo ko Imana igihisha abantu ku manywa, kandi iri jambo ni ijambo ry'ibyiringiro kuba duteze amatwi, ni ijambo ry'ibyiringiro kubw'iki cyoroso kiriho. Nsaba yuko umuntu wese wizera Imana adakwiye gukuka umutima, ahubwo akwiye gusenga Imana, kuko ubwihisho bw'Imana burahari. Imana ijya guhisha Mose mu kibazo Abisirayeli bari bafite, Imana yamuhishe bitangaje. Umubyeyi we yagerageje kumuhisha, aramufata amushyira mu gatete, amujyana ku mazi. Ijambo ry'Imana ngo amushyiramo, aramwitegera. Ijambo riravuga ngo ategereje ikiri mubeho. Iryo jambo rigaragaza yuko nawe nta byiringiro, ntago yarazi ikiri bukurikireho. Ariko mu by'ukuri nubwo yari umubyeyi wamubyaye, ntago yarazi ko Mose yavutse Imana yabitekereje, ntago yarazi ko yavutse Imana imufiteho umugambi kandi imufiteho ikizamukoresha. Ndagira ngo mbwire
abaduteze amatwi n'abatureba, Imana ifite icyo yakugambiriyeho, Imana ifite ikizagukoresha, Imana ifite aho izakugeza, Imana ifite nubwo haba imiyaga, nubwo haba ibyorezo. Ntabwo Bibiliya yigeze ihisha yuko hadashobora kubaho ibyorezo, mu gihe igenda ku manywa, mu gihe igendera mu mwijima, kurimbuka kw'abanyabyaha n'ibindi, byo Bibiliya yabivuze. Ariko uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Mose aho yarari, umubyeyi wadafite ikindi gisubizo gikurikiraho, ariko Imana yari ifite ikindi gisubizo gikurikiraho. Imana yari ifite ikindi gisubizo gikurikiraho. Bibiliya itubwira yuko hariho umugambi ukomeye yuko umwana uvutse wese w'Umwisirayeli w'umuhungu agomba guhita apfa. Icyo ngicyo cyari itangazo ririho, kigomba guhitana uvutse wese w'umuhungu w'Umwisirayeli agomba gupfa. Ariko Mose Imana iramureba ataranavuka, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, iramurinda, imuhagararaho. Igitangaje rero ntari butindeho nuko Mose Imana igiye kumuhisha, yamuhishe kwa Farawo. Kandi Bibiliya atubwira ngo Abanyegiputa bangaga Abisirayeli urunuka. Iryo niko ijambo ryanditse, bangaga Abisirayeli urunuka. Mose baramufata bamujyana kwa Farawo, banamurebye ntago bigeze bamwibeshyaho. Baravuze ngo uyu ni umwana w'Abaheburayo. Ntago bigeze bamurera batazi yuko ari umwana w'Abaheburayo, kandi bamwanga urunuka. Urumva rero biratangaje. Wenda hari Mose yari gukurira hirya akajyana ahandi, ariko kuko Imana nkuko twabivuze ifite ubutware, ifite n'ubushobozi, Imana yahishe Mose kwa Farawo nk'umuntu uzakemura ikibazo cy'Abisirayeli. Kandi bamureba, ahakura bamureba, baramugaburira, baramwigisha, bamukorera byose, ariko Imana ihamuhishe, Imana ihamuhagaritse. Ndagira ngo bene data abaduteze amatwi, wongere ugarurire Imana icyizere. Dushobora kuba tuvuga iby'iyi ndwara, ariko ufite n'ibindi bikugose, ufite n'ibindi biguteye ubwoba, ufite n'izindi ingorane zigukomeye cyane, ariko ndagira nkubwira ngo Imana ifite ubushobozi bwo kuguhisha iyo miyaga yose. Imana ifite ubushobozi bwo kugutambutsa igicuku cya nijoro, ikabiguhagarikamo, kuko yavuze ngo iyo ihisha ku rutare ahagaragara. Imana ihisha ku rutare ahagaragara. Imana ifite ubutware bwo kuguhisha, Imana ifite ubutware bwo kukurinda. Ndagira ngo dukomeze, nubwo aho nahambere, kuko Imana ikiduhisha ahantu hagaragara. Duhumure, tuzagenda ku manywa, tuzakora imirimo yacu, ariko abari mu ibanga ry'Imana bazatambuka igicuku cya nijoro. Icya kabiri nasomye muri Bibiliya Imana ikwiye kuturinda, ahari abantu benshi bagira ibyo batekereza, bagira ibyo bibwira, bagira ubwoba. Ndagira ngo kongere dusome Zaburi ya 31 umurongo 21, aho nifuje yuko nubwo tufite ubwoba bw'indwara, ariko hari ibindi Imana ikwiye kurinda nk'umukristo, hari Imana ikwiye kukurinda nk'umunyarwanda, hari ibyo Imana ikwiye kukurinda aho uri hirya no hino, bikomeye kandi byonona, kandi bishobora gutuma wangirika, ukagira ingaruka mbi mu bugingo bwawe, ndetse bikazatera n'ingorane umubiri wawe. Ndagira ngo adusomere uko nasomye Bibiliya, mwumva ukuntu bitangaje. Kadusome Zaburi ya 31 umurongo wa 21. Mu bwihisho bwo mu maso yawe niho uzabahisha inama mbi z'abantu, uzabahisha mu ihema gutongana kw'indimi. Ni amagambo abiri, kugira ngo uyu munsi tube duteraniye hano, tube tuganira ijambo ry'Imana kuri ubu buryo nk'uko bene data bakomeje kubivuga. Ni ingorane z'icyorezo kiriho, ariko nabyo ndizera yuko nubwo byageze gutyo, ubu buryo turimo kuganiraho nabwo buraduhesha umugisha. Aha rero iri jambo ko turisomye muri Zaburi, hari ibyorezo koko by'indwara, hari ibibazo bikomeye cyane. Ndagira ngo ibi bintu bibiri bisomwe hano muri Zaburi ya 31 umurongo wa 21, dusobyemo ibintu bibiri bikomeye. Niyongere mwene data bidusomere. Hari icyambere, inama mbi. Mu bwihisho bwo mu maso yawe niho uzabahisha inama mbi z'abantu, uzabahisha mu ihema gutongana kw'indimi. Imana ishimwe cyane. Inama mbi ni icyorezo gishobora koreka isi. Inama mbi ni icyorezo gishobora gutuma ibyo wari ugiye gukora bidashobora. Ndatanga urugero rwo muri Bibiliya.
Bibiliya itwereka umwami wimye, amaze kwima agira inama z'abantu babiri banyuranye. Agira inama z'abasaza, agira n'inama z'abasore. Izo nama z'abasore bamugiriye, yarabaje ati nimuze mungire inama z'ukuntu nayobora nategeka bikagenda neza. Hanyuma baramubwira bati genda ubwira abantu yuko urutoki rwawe ruzaruta ikiyunguyungu cyaso. Iyo niyo nama bamugiriye, ko urutoki rwe ruzaruta ikiyunguyungu cya, kandi ise ntago bari bamwishimiye. Ariko abasaza baramubwira bati nyamuneka gabanya ubukana, nyamuneka oroshya. Hanyuma rero ntiyumva inama nziza, ahubwo yumva inama z'abasore, bituma uwo munsi ibyo yibwiraga nk'igihugu agiye gutegeka Isiraheli ihita igabanyukamo ibice bibiri, abantu bamuvaho, abantu bakongera kumwumva kuko bari bitabiriye inama mbi. Inama mbi ni icyorezo kimaze abantu. Inama mbi ni icyorezo gituma urubyiruko rupfa nabi. Inama mbi ni icyorezo gituma ingo zisenyuka. Inama mbi ni icyorezo gituma abantu bava mu byizerwa. Inama mbi ishobora gutangwa n'umutima wawe, kuko biratubwira ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushukana. Ntabwo ujya wigira inama yo gukira. Bene data, iyi ndwara iriho kuko irahari, turabibona, ni ikibazo gikomeye. Ariko nkuko Yesu yabivuze, indwara mbi, icyorezo kibi ni icyaba kikurimo, ni icyaba kiguhagazemo, kiguha inama mbi. Kubera yuko biratubwira ngo mu by'Imana ikwiye kukurinda, ikurinda inama mbi. Inama mbi nizo zituma abantu ujya kumva kenshi muri iyi minsi bakoresha imvugo ngo ni ikigare. Icyo bita ikigare, nimba abagabo nabo bajya mu bigare, nimba abagore bajya mu bigare, nimba abasore bajya mu bigare, ariko ahantu hose nahagaragara hajya hafatirwa inama mbi. Umuntu agasanga arakora icyo atabwiwe n'umutima we, umuntu arasanga arakora icyo atitekereje mu bugingo bwe, umuntu arakora icyo atakagombye gukora nk'umuntu uko yarakwiye kubitekereza, yaba akurikije ubumenyi bwe, yaba akurikije ubushobozi bwe, yaba akurikije umutima nama we, ugasanga arakora ibidakwiriye. Ariko mu byo Bibiliya tubwiye, Imana mu byo igomba kuturinda, kandi kugira ngo tuze gufatanya gusenga, Imana ikurinde inama mbi. Inama mbi zituruka hirya no hino. Inama mbi zagaragaye mu ngobyi ya Edeni. Mu ngobyi ya Edeni, Imana yakoze ibintu byagombaga kuba bikozwe kandi neza. Ibikora ibireba kandi ishyiramo ibihagije mu ngobyi ya Edeni, ku buryo Adamu na Eva bari bahagijwe neza n'ibyo Imana yabahaye. Ariko inama mbi ya Satani araza arabasanga, arabwira ati murabona ibihagije. Aho inama mbi zituruka hehe? Akenshi umwana w'umuntu iyo Satani ashaka kugira inama mbi, akwereka yuko abantu utagomba kunyurwa n'ibiriho. Niyo mpamvu umuntu yigira inama mbi, ahara akiba, umuntu akigira inama mbi, akishingira. Kenshi uzumva umuntu yishingiye akubwira ngo nari narabuze uburyo, nari nabuze uko nigenza, nari nabuze uko bishoboka. Ahangaha ntago nibahatinde, ariko ijambo ngarukaho nuko Imana ikwiye kukurinda inama mbi, zaba ari izo uhabwa, zaba ari izo wigira. Sawuli yagize umutima umugira inama mbi. Imana yamushyize ku ngoma, imaze kumushyira ku ngoma, arima, imusaba ibyo agomba gukora n'inshingano yagombaga gukora. Umunsi umwe aho Imana yagiye kumucira ku ngoma, nuko yumvikanye na Samweli yuko agiye kurwanira Abisirayeli. Samweli aramubwira ngo genda utegereze, nzaza dutambe igitambo. Aragenda arategereza, ariko agezeyo agotwa n'ibintu bikomeye cyane. Ibintu byamugose nuko ngo yagezeyo ku munsi yavuganye na Samweli ntiyaza. Icyo cyari icya mbere gikomeye. Icya kabiri nuko abo bajyanye ngo bamushizeho bakagenda basubira inyuma. Icya gatatu nuko abanzi be biyegeranyije bakamwegera. Sawuli yigira inama mbi yo kuvuga ngo ntago ndi burwane ntaratamba igitambo. Agitangira kubikora, agitangira kubitekereza, Samweli araza aramubaza ati ni iki gitumye ukora ibintu bitakagombye gukora? Ni iki cyakagombye gutuma utamba igitambo? Atanga ibisobanuro yuko abo bazaje bashize, bamuhunze, bagize ubwoba. Anamwereka yuko imbere bimutuganyije kandi
nta kundi kuntu yagomba kubigenza, anamusobanurira ko nawe igihe bavuganye ataje aricyo cyatumye agomba gukora icyo atakagombye gukora. Bene data, ndagira ngo mbibutse yuko kugira ngo utagirana ubumwe n'Imana, utagirana n'imishyikirano y'Imana, nuko kenshi umwana w'umuntu akora ibitari mu nshingano ze. Uyu mwanya ndagira ngo mbibutse yuko dukwiye gusenga no gusaba yuko aho uri hose Imana ari ikwiye kugufasha ugakora ibiri mu nshingano zawe, uhabwa n'umwuka wera, uhabwa n'umutima nama, kugira ngo ibyo bikugose. Koko Sawuli yaragoswe, ariko ntabwo yibutse yuko aho kwigira inama mbi, nubwo koko byagaragaraga yuko bihari bimugose, ntabwo yagombaga kwigira inama mbi. Nawe ndagira ngo nkwibutse, ntabwo igisubizo cyawe kiri mu gusinda ngo wigire inama yo gusinda, ntabwo igisubizo cyawe kiri mu guta urugo uhavuga urugo rwanjye nubwo bingoye, ntabwo igisubizo cyawe kirimo gushakira ibisubizo mu busambanyi, ntabwo igisubizo cyawe kiri mu bisubizo byo kwikuraho mutavuga rumwe, oya. Ahubwo ndagira ngo wibutse ko icyo kintu cyo kwigira inama mbi atari cyo, ahubwo Imana iragusaba yuko waba mu rwihisho rwisumba byose, kugira kuko Imana ifite ubushobozi, nk'uko ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nzakurinda abakugira inama mbi. Icya kabiri Bibiliya itubwiye aho ngaho ni ururimi rutongana. Ururimi ni icyorezo, ururimi ni icyorezo, nzakurinda intonganya z'ururimi. Bene data, ni umugisha tugize, ariko iri jambo ni ryiza mu mutima wanjye, kandi nduva nifuza yuko nawe ryaba ryiza mu mutima wanjye. Intonganya z'ururimi ni ikintu gikomeye cyane, gishobora kubera icyorezo urugo rwawe, rishobora kubera icyorezo aho uri ku kazi, rishobora kubera icyorezo ubugingo bwawe. Ariko mu byo umuntu uri mu ibanga ry'Imana, Imana iradusezeranye ko izaturinda intonganya z'ururimi. Intonganya ntabwo twakomeza kuvuga ibintu byinshi, kubera yuko n'igihe cyacu kitaza kuba kirekire, kandi ibyo mbona ko turi buganireho bishobora kuba byinshi cyane. Ariko ndagira ngo nibutse uduteze amatwi, kenshi mu by'Imana yifuza, ndagira ngo ngaruke kuri iri jambo rikomeye cyane. Imana kugira ngo ibe hagati y'abantu, kugira ngo Imana igendere hagati y'abantu, nuko abantu bakagombye kuba bavuga ururimi rumwe. Abantu bakagombye kuba bavuga ururimi rumwe mu guhimbaza Imana, mu gusenga Imana kwacu, mu kuramya Imana kwacu. Iki Imana ishaka kugira ngo abantu babe hamwe, bagire ururimi rumwe. Ndatanga urugero rumwe cyangwa se ingero ebyiri zinyuranye. Iyo abantu batavuga rumwe, ntago icyubahiro cy'Imana gishobora kugaragara hagati muri bo. Bibiliya itwereka yuko ni ijambo twese tuzi, mu ngoma ya ibice 7, aho Abisirayeli bagiye gutaha urusengero, bakaza bose bakajya imbere y'Imana, ariko biratubwira ngo bavuze ururimi rumwe, abantu bose bumva bimwe, hanyuma barangije ngo icyubahiro cy'Imana kirabanuka cyuzura urusengero. Icyo nicyo kimwe, bataha urusengero. Nyuma yaho barangaye, urusengero rurasenywa, ariko bongeye kurwubaka. Bibiliya itubwira ko imfatiro zigiyeho, ngo bamwe baje bashimira Imana, abakiri bato baraje bashimira Imana ngo ibintu bigenze neza. Ariko ngo abasaza barababara cyane, bavuga bati ibi bintu ntago ariko byubakwaga, nta rurimi rumwe rwari rurimo, ngo byatumye abantu batamenya ibizima ibyo ari byo, niba ari abashima cyangwa se niba ari abari kurira bababajwe n'ibitariho. Ndagira ngo rero mu byo Imana ikwiye kukurinda, koko dufite icyo turimo kureba twese duhanzeho amaso, ariko ndagira ngo mfate uyu mwanya nkwibutse ngo mu misengere yawe no mu mitekerereze yawe, Imana ikurinda intonganya z'ururimi. Intonganya z'ururimi zisenya umuryango, intonganya z'ururimi zituma Imana itaba hagati y'abantu, intonganya z'ururimi zituma abantu batakarazanya icyizere, intonganya z'ururimi zituma habamo ibyaha byinshi kandi binyuranye. Ndagira ngo dukomeze dusome ijambo ry'Imana muri Yesaya 25 umurongo wa 5. Mwene data adufashe, kadusome Yesaya ibice 25 umurongo wa 5. Mwanditse ngo, nkuko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu, niko uzatwama induru z'abanyamahanga, ugacogoza ibyivugo by'abanyamwaga. Urakoze cyane. Aha ni amagambo akomeye cyane kuri uno murongo wa 5, aho Yesaya avuze ngo nkuko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye
bukurwaho n'igicucu cy'igicu, niko azatwama induru z'abanyamahanga, agacogoza ibyivugo by'abanyamwaga. Imana ishimwe cyane. Mu by'Imana ikwiye kuturinda, kandi ngaruka inyuma nkwibutsa ngo uba mu rwihisho rw'isumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Byari ngombwa ko dusoma iyi zaburi, ariko ndagira ngo nk'uko ubushyuhe bwo mu gihugu cyumye bukurwaho n'igicucu cy'igicu, niko azatwama induru z'abanyamahanga. Iyo tuvuze abanyamahanga, ntago ari abo tudahuje ibihugu, ntago ari abo tudahuje kenshi ntago ari abo tudahuje kwizera, ahubwo iyo umuntu avuze umunyamahanga ni wa wundi mudahuje. Ahangaha abantu mu ntega amatwi kandi mubashe kubyumva neza, hari abo mudahuje, ariko icyo dushaka kumvikanisha hano, hari abo tudahuje amasezerano, hari abo tudahuje ibyiringiro, hari abo tudahuje icyerekezo, kandi abo ngabo umwami wabo cyangwa se umwami wabo ni Satani. Aha rero Imana igitwama, icyo bita gutwama cyangwa se gucihekesha cyangwa se gukuraho inzitizi mu cyerekezo cyacu cyo kujya mu ijuru, cy'ubuzima bwacu bwa buri munsi. Niyo ntego yacu, ko twifuza yuko tuzajya mu bwami bw'Imana, kandi ibyo tukaba twarabyiringijwe n'umwami wacu waduhamagaye. Ibyo dufitemo ibyiringiro by'uko tuzagenda, ariko muri runo rugendo harimo induru z'abanyamahanga, muri uru rugendo harimo ibicantege, muri uru rugendo uko abantu bagerageje gusoma igitabo cy'umugenzi mu Kristo, mu nzira yagiye anyuramo, yabanje kuvugirizwa induru no gukobwa no kuvuga yuko ibyo arimo ntaho bizamugeza, yuko atazabasha kugerayo. Ibyo ngibyo ntago tubitindaho, ariko nagira ngo mbibutse ngo induru z'abanyamahanga, bene data, gukurikira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wacu kandi tukemera gukizwa, icyo bita gukizwa ni ukugira ibyo wigomwa. Induru z'abanyamahanga nibyo duhura nabyo bigenda bidukoba umunsi ku munsi. Ndagira ngo ahangaha ntanga urugero rwumvikana Bibiliya ivuga, aho mu rugo rw'umuntu umwe havutsemo induru zo kumukoba no kumutwama ku byari byabaye. Bibiliya tubwira yuko umugabo witwa Yayiro yagize ikibazo cyo kurwaza umwana. Arwaje umwana, yumva igisubizo cye cyaba Yesu Kristo, ajya kumushaka ngo azamukirize umwana. Nk'uko twese tubizi, mu gihe cya Yesu Kristo ubuganga bwari kimwe n'iyi ndwara, kuko ubuganga ntago bwageraga umuti. Uwafatwaga n'ubuganga wese yarapfaga. Icyari kiriho icyo gihe nuko abakiraga ubuganga babukizwaga n'imbaraga z'Imana. Umuti wari utaraboneka kandi bwarabicaga cyane. Umwana wa Yayiro ararwara, amaze kurwara yumva we yajya gutabaza Yesu, ariko agiye kumutabaza ahura n'ingorane mu nzira, baratinda kugeza igihe umwana apfiriye. Icyo Bibiliya tubwiye, ndagira ngo abantu bumve neza induru z'abanyamahanga. Induru z'abanyamahanga ntago ziva kure. Induru zavuye mu rugo kwa Yayiro ni izivuga ngo Yayiro yarajya gushaka Yesu, ariko umwana ahita apfa. Hanyuma bahita bohereza intumwa zijya kureba Yayiro zimubwira ngo yikirwa rushya umwigisha, kuko umwana byarangiye. Aba bantu bavuye kwa Yayiro bagenda basanga Yayiro mu nzira, baramubwira bati uwo mugabo wari ugiye kureba mwihorere, nakomeze gahunda ze, ibyo wari ugiye kumuhamagarira byarangiye. Bene data baduteze amatwi cyangwa se unteze amatwi, ufite ibigukoba n'ibikuvugiriza induru, ariko Imana ishobora byose, Imana yatubwiye ngo uzakandagira intare n'impuma. Iryo ni ijambo rikomeye cyane kuri weho uduteze amatwi, nuko ukwiye kuntega amatwi kuri ino jambo. Aba bantu bavuye kwa Yayiro bagira ngo Yesu atageraho igikorwa agomba kugikorera kiri. Ndagira ngo wowe uduteze amatwi ureke Yesu akugereho. Yesu mureke agere ku bintu byawe, kuko induru z'abanyamahanga nizituma Yesu atagomba kugeraho ri. Izo nduru z'abanyamahanga nisigukoba ku byakubayeho cyangwa se ibizakubaho, ariko Yesu yaje byose abirangiza neza. Bageze kwa Yayiro nabwo byarakomeje, kuko Yesu yarabashuhuje, arabwira ati muraho. Ababaza ikibazo gihari, baramubwira bati umwana yapfuye. Yesu ababwira ijambo ryiza, arabwira ati nimuhumure, umwana ni muzima. Bamusekera rimwe.
ntabwo nibwira yuko niko biri tubwira ku murongo wa 53. Ese koko icyo gitwenge cyo kumuseka nizo nduru z'abanyamahanga bamusekeye rimwe, kuko bo bari bafite amakuru azwi neza yuko umwana yapfuye mu buzima bwabo, bari batarabona uwazutse, baramusekera rimwe. Ibyo rero ntabwo byari uguseka, ahubwo mu kinyarwanda cyumvikana ni ugukoba. Baramukobaga yuko bazi neza ko uwo mwana yapfuye. Ariko Yesu mwiza wacu, umwami wacu, iyo Yesu hageze yarabwiye ngo ni muzima. Ku maso y'abantu bari bapfuye, mu bisobanuro by'abantu yari yapfuye, bari babisobanukiwe uwapfuye, ariko mu maso ya Yesu yari muzima. Arabwira ngo ntiyapfuye ahubwo yasinziriye. Bibiliya tubwiye rero ngo izatwama induru z'abanyamahanga. Imana nishimwe cyane. Izatwama induru z'abanyamahanga. Muri uno mwanya ndagira ngo ushake ikintu cyose cyatuma ujya mu ibanga ry'Imana. Imana ifite ubushobozi bwo gutwama induru z'abanyamahanga. Icya kabiri Bibiliya ivuze kuri uno murongo wa 5, nyuma y'induru z'abanyamahanga ngo ugacogoza ibyivugo by'abanyamwaga. Twese kwivuga ni igikorwa gikorwa nyuma y'icyo umuntu yakoze. Iyo umuntu afite icyo yakoze arivuga. Mu kinyarwanda murabizi, umuntu aba afite amateka ye, akivuga ati nishe runaka, nishe intare, akajya imbere y'abagabo akagira icyo bita ikivugo. Ibyivugo rero bya Satani byo birahari. Ndagira ngo uduteze amatwi utwumve neza. Imana ifite ubushobozi bwo gucogoza ibyivugo by'abanyamwaga cyangwa se ibyivugo by'abagome. Uba mu rwisho rwisumba byose azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Ibyivugo by'abanyamahanga ndagira ngo ntege amatwi. Umuntu yivuga kuko yarangije. Mwene data, kuko hari byarangiye kuri wewe, hari ibyo ubona bitakiriho, ndetse n'umuntu akaba yavuga ati ngewe narabirangije, kandi koko ukabona yarabirangije. Kuri wowe ukabona yarabirangije, akaba afite ikivugo ati ngewe mfite ibyo nankora. Ndetse na Satani nawe akaba afite ikivugo cyuko hari ibyo yakoze kandi ubona yarangije, yanakicara akerekana n'abandi babona bakabibona koko ko ibyo bintu byarangiye. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo iri ni ijambo ry'ibyiringiro kuba duteze amatwi. Imana ifite ubushobozi bwo gukuraho ibyivugo by'abanyamahanga cyangwa se by'abanyamwaga. Ibyivugo by'abanyamwaga, abanyamwaga ni umudayimoni wo kwangiriza. Ni umudayimoni kuwo harimo kwangiriza, harimo gufata. Umuntu akaba yafata ibyawe, simbizi ni Kinyarwanda, ntabwo numva mu Kinyarwanda gisobanutse neza, ariko umuntu akwatse ibyo yaratunze, akwatse ibyo warutunze akabitwara, akabifata, ukajya ubireba, akagera n'ikivugo. Ndagira nkubwira ngo Imana ifite ubushobozi bwo kugukuraho igisuzuguriro cy'abanyamahanga. Kandi ushobora kwibwira ngo uyu munsi ntibihari cyangwa se ntibihari. Ndagira ngo mbaho urugero rumwe mu ijambo ry'Imana. Abisirayeli ubwo bavaga mu Egiputa, Yosuwa agasimbura Mose, igikorwa cya mbere cyarabaye cyo kwambuka Yorodani. Barayambuka bageze hakurya, biba byiza, binagenda neza. Ariko mbere yuko bajya kuri Yeriko, barabanza barahagarara muri Yosuwa ibice 5. Bamaze guhagarara, Imana ibwira Yosuwa ngo nahagarare abanze akebe abagabo bose batakebwe ubwo bavaga mu Egiputa bari mu nzira, kuko biri tugaragariza ngo bari barabuze umwanya wo gukebwa. Arababwira ngo nibahagarare, arabakeba. Ijambo nshaka kuvuga ni iringiri ngo bamaze gukebwa, Imana ibwira Yosuwa, iramubwira ngo noneho uyu munsi mbakuyeho igisuzuguriro abanyamahanga babasuzugururaga. Bene data, nimwumve iryo jambo. Yorodani barayambutse ni byiza kandi byagenze neza. Kandi muri uko kugenda neza ntago wavuga ko Yorodani, bambuka Yorodani ko Imana itari kumwe nabo, bagendanaga nabo. Icyo shaka kuvuga hano, kuko birashoboka ko uri umukristo, birashoboka yuko umaze igihe, urashoboka yuko wabonye uko Imana irinda, urashoboka yuko kuko kwigishira ijambo ry'uko Imana irinda abanyarwanda babyumva neza. Abenshi bazi uburyo Imana irinda, na n'uyu munsi iracyaturiho. Ariko icyo nshaka kuvuga hano nuko Imana yarebye Abisirayeli, nubwo iri kumwe nabo, nubwo irimo kugendana nabo, ibakuraho igisuzuguro ngo abanyamahanga barakoraga, ariko imbere yayo bakabona baracyafite igisuzuguriro. Imana idufashe kandi Imana itugire neza. Ndagira ngo duteze amatwi wibuke neza yuko hari ibisuzuguriro byinshi
hari ugucogoza umwanzi kwinshi, Satani yagiye agaragara kuri wowe, Imana iguha umugisha wo duteze amatwi. Imana ifite ubushobozi bwo gucogoza ibyivugo by'abanyamahanga, ikagukuraho igisuzuguro runaka, kuko uri mu ibanga ry'Imana azatambuka igicuku cya nijoro. Ariko ahangaha birumvikana yuko ari ibyarangiye, ari byo Satani yarangije, ari byo Satani yakoze, ndetse akaba afite n'ikivugo. Imana ishimwe wo duteze amatwi, twizera ijambo ry'Imana. Kwa Yesu dufite ubutware kandi dufite n'ubushobozi. Iyo twizeye amagambo ye nkuko yatubwiye, iri jambo bwiwe ko duteze aka kanya, Imana ifite ubushobozi bwo gucogoza no gukuraho ibyivugo by'abanyamahanga. Imana ishimwe cyane. Ndagira ngo dukomeze tugana ku gice cya kabiri, ari nawo murongo wa nyuma twashaka kuvuga wa 16. Ariko mbere yuko dusoma umurongo, reka tunyaruke dusome ikindi kintu kimwe mu by'Imana ikwiye kukurinda. Zaburi 32 umurongo wa 6 n'uwa 7 n'uwa 8. Mwene data yongere adufashe. Kadusome Zaburi 32 umurongo wa 6 kugeza ku 8. Haranditse ngo nicyo gituma umukunzi wawe wese akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo. Nukuri umwuzure w'amazi yisanzure ntuzakugeraho. Niwe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzangotesha impundu zishima agakiza. Nzakwigisha nkwereke inzira unyura, nzakugira inama, ijisho ryanjye rizakugumaho. Imana ishimwe cyane. Imana nishimwe. Iri jambo ntabwo twarirenza amaso cyangwa se tugende tutarivuze. Icyambere ni ijambo rivuga ngo umukunzi wanjye wese akwiriye kugusengera igihe wabonerwamo. Ahangaha ndagira ngo mbwira abaduteze amatwi, ntago Imana iboneka mu rusengero. Kuko uyu munsi utabashije kujya mu rusengero ntago aricyo gituma kivuga yuko utabona Imana. Kuba uyu munsi utabashije kujya kuririmba nk'uko wari usanzwe uririmba ntabwo ari bwo bivuga ko utabona Imana. Ahubwo igihe cyose Imana igiboneka, igihe cyose Imana igiboneka, haba uri mu rusengero, haba uri umukunzi wanjye wese akwiye kugusengera igihe wabonerwamo. Ni ryari dukenera Imana? Iri jambo ni ryari dukenera Imana? Buri muntu wese yagira icyo arivugaho, ariko kenshi tujya dukenera Imana twebwe nk'abana b'abantu iyo dufite ibibazo bikomeye cyane. Ntago mbitindaho. Umukozi w'Imana Yakobo ubwo yavaga kwa se ahunze, amaze kubona umugisha ahawe n'umubyeyi we, iri jambo ryari ntangaza cyane, kuko umunsi yabonye umugisha w'Imana, Isa amaze kumusabira umugisha, Imana yamutandukanyije n'ibindi yitaga umugisha kandi bitari byo. Ndagira ngo abantu batwumve neza. Yari mu rugo kwa se, ari mu rugo kwa nyina, ntabwo yari imfubyi, ntabwo iwabo bari bakennye, ntabwo Isaka yari akennye, yari afite ibishoboka byose iwabo mu rugo. Icyongeyeho Bibiri itwereka nuko nyina yamukundaga cyane. Nyina yaramukundaga cyane kugeza igihe yamufashije mu byo yakagombye kubona. Ariko iyo Imana itanze umugisha, ndagira ngo irisaba baryumve neza, igihe wasengerwamo, igihe Imana yabonerwamo. Amaze gutandukana n'iwabo, atandukanye na nyina wari bumugaburire, avuye mu nzu y'iwabo aho yari aryamye, kuko Bibiri tubwira yuko uwo munsi agenda ntiyongeye kurara mu nzu, ntiyongeye kumva nyina amubwira ati mwana wanjye bimeze bite, na nyina ntiyongeye kumenya ahari. Ahubwo Bibiri tubwira ngo yarirukanse kugeza igihe arara hanze. Sinibwira ko iryo joro yari yariye, sinibwira ko iryo joro hari umuvandimwe yarebaga hafi, sinibwira ko iryo joro nta nyina bari kumwe, yewe nta n'umuntu wari umuherekeje. Ariko Bibiri tubwiye yuko amaze gutandukana n'ibyo nakita ibyamubeshyaga, amaze gutandukana n'ibyo tubona. Aha biravuga ngo ibyo tubona mu isi bitandukanye n'ibyo Imana dutekerezaho, ibyo twifuza n'ibyo dutekereza bitandukanye n'igihe Imana yabonerwamo. Kuko Bibiri tubwira yuko mu myaka ye yose yarabayeho ntabwo yari yigeze aryama ngo abone Imana, ntabwo yari yigeze aryama ngo yumve ijwi ry'Imana. Ahubwo mu gihe ngo yari yiseguye ibuye, ibyo turabyumva neza, mu gihe yari araye hanze abona ibibazo bimukomereye cyane, ngo aryamye yibaza ibibazo, atekereza ibindi, nibwo Imana yamuvukishije. Imana nishimwe. Mu gihe Imana yabonerwamo rero ni ryari?
ni igihe Bibiliya iragusaba gutandukanya ubuzima bwawe bwa kimuntu ukabutandukanya n'ubuzima bw'Imana, Imana ikakwiyereka. Aha ngaha abantu bashobora kuryumva ryari, mbese Imana iboneka ryari? Imana iboneka igihe ufashe ubuzima bwawe bwa kimuntu ukabutandukanya n'ubuzima bw'umwuka, Imana ikaboneka. Kandi kenshi ubuzima bw'umwuka usanga harimo ingorane, kuko Bibiliya tubwira ngo uyihinduye umukunzi w'iby'isi ababaye umwanzi w'Imana, kandi ibyo kamere yifuza ntago ari byo umwuka yifuza. Numara gutandukanya rero ibyo umwuka yifuza kuri weho, inama z'Imana mu mutima wawe, igihe Imana izaboneka. Mu gihe Yakobo yari amaze gutandukana nabyo, Imana yaramwiyeretse. Imana yaramwiyeretse, abona ijuru rikingutse, avugana nayo, aryamye aho ngaho. Igihe Imana yabonerwamo nuko wava mu byo wita ibya kimuntu na kamere, ahubwo ukajya mu by'umwuka kugira ngo Imana ikwiyereke. Ibihembo biri muri ibyo rero dusomye muri uno murongo, aravuga ngo nukuri umwuzure w'amazi y'isanzure ntazakugeraho. Imana nishimwe. Nutandukanye iby'ubuzima bwa kamere ya muntu ukabutandukanya ukajya mu buzima bw'umwuka, byanze bikunze igihembo cya mbere Bibiliya tubwira ngo umwuzure w'amazi y'isanzure ntuzakugeraho. Icya kabiri, ni wowe bwihisho bwanjye, uzandinda amakuba n'ibyago, uzangotesha impundu zishima agakiza. Icya mbere ahangaha reka ibindi duse n'ababireka, ariko uzangotesha impundu zishima agakiza. Iyo tuvuze impundu ni ikinyuranyo cy'induru. Ndibwira yuko icyo twese tucyumva neza. Nagira ngo kandi ze gusaba namwe turi kumwe muze kuza kumfasha, mutaza kubibirage gusa, namwe tutuze kugenda tuganira. Ndibwira yuko byaba byiza kurushaho. Impundu ni ikinyuranyo cy'induru. Iyo tuvuze induru rero, ushobora kubona umuntu agenda ariko akaba afite induru mu matwi. Buryo ushobora guhura abantu mu nzira babiri bagenda, umwe akaba yumva induru mu matwi ariko undi akaba yumva impundu z'agakiza. Agakiza, iyo tuvuze impundu z'agakiza, ndagira ngo mwumve, impundu z'agakiza nyine ni ugukizwa. Ariko impundu z'agakiza umuntu agira aho azumvira. Ndagira ngo nsabe Ezayi adusomere muri Yesaya ibice 32 umurongo wa 17. Impundu z'agakiza mu matwi ye akumva impundu z'agakiza. Ari nayo mpamvu uzumva abantu benshi ngo numvaga ijwi ngo nimbwira ngo genda wiyahure. Amajwi burya baba yumva agenda, akumva ngo ijwi ngo ryambwiye ngo ni ibintu ngo byabimbwiye. Ibyo bintu byarabimbwiye rero, abantu twese tujya tugira ibyo twumva. Umuntu wari we wese mu buzima bwe, yaba uwo ari we wese agira ibyo yumva. Buri wese agira ibyo yumva, ariko ndifuza ko we wagira ibyo wumva mu matwi yawe. Impundu z'agakiza, reka dusomere umurongo wa 17 twumve. Kadusome ijambo ry'Imana, Yesaya ibice 32 umurongo wa 17, haranditse ngo umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Kandi buretse genda gahoro umuntu w'Imana. Umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Uyu muntu rero Bibiliya imaze kuvuga ngo nicyo gituma umukunzi wawe wese akwiriye gusengerwa igihe wabonekamo. Ntago tubivuzeho byinshi, tuvuze yuko igihe Imana ibonerwamo ari igihe uretse ibya kamere, ahubwo ukajya mu by'umwuka, byanze bikunze Imana iraboneka. Kandi icyo gihe Imana iboneka si ukuvuga yuko waraye mwishuka, si ukuvuga yuko waraye ahantu heza, nk'uko tubonye urugero rwa Yakobo. Ibihembo tubonye rero, umurimo wo gukiranuka, impundu z'agakiza. Icya mbere, umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Niko biri tubwiye, umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Iyo umuntu afite impundu z'agakiza yiyumvamo amahoro, yiyumvamo kumva afite amahoro ahari, kuko biratubwira ngo nta mahoro y'umunyabyaha. Nimba impundu z'agakiza yiyumvamo amahoro, utari umunyabyaha we hari ibindi abayumva. Ndapfuye, baranyishe, runaka aranyanga, mbuzaho ntura, nabiriya nuriya wabiteye. Buri munsi abayumvamo induru z'ibyago n'amakuba. Nakomeze kuri uwo murongo. Kandi ibiva mu gukiranuka ni ihumure. Ibiva mu gukiranuka ni ihumure. Yesu nashimwe. Uyu mwanya muturiga ijambo ngo iyo twasomye muri Zaburi, uba mu rwihisho azahama mu gicucu cy'ishobora byose. Mwene data, ntabwo ushobora kubona ihumure udafite agakiza. Ntabwo ushobora kubona ihumure udafite, ntabwo ihumure riva mu bintu byari byose. Nkuko twagiye tubyumva byinshi, ntabwo ihumure riva ahantu hari hose, usibye yuko
ibiva mu gakiza ari amahoro bikabona ihumure. Icyanyuma ibiva mu gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywaho iteka ryose. Ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywaho. Imana nishimwe. Ibintu bidashidikanywaho, umurimo wo gukiranuka ni amahoro. Icyo ni kimwe. Hanyuma komeza. Abantu banjye oya kuri uwo murongo wa 17 nta handi tujye. Kandi biva mu gukiranuka ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywaho. Ibiva mu gukiranuka iteka ryose. Ni ihumure n'ibyiringiro bidashidikanywaho iteka ryose. Mwene data, uyu ni umurimo wuko igihe umaze gusengerwa, igihe Imana yabonerwamo. Ndagira ngo abantu ntibatwarwe n'ibyo barimo kumva, n'ibyo barimo byose, ahubwo iki gihe ni igihe cyo kubona Imana igihe yasengerwamo. Imana ukayumva ubwawe ku giti cyawe, kuko niba noneho utari bubonane n'umuntu, utari busengane n'umuntu, ese koko Imana uruyibone? Urayibona kuko Yakobo yarayibonye, urayibona kuko nabandi barayibonye, urayibona kuko Aburahamu yarayibonye ku musozi. Nta kindi gisubizo afite, ahabona intama iri busimbura umwana we. Imana rero igiboneka iyo wumviye Imana, Imana igiboneka iyo biri mu bushake bw'Imana. Imana idufashe kandi Imana tugire neza. Ndagira ngo rero tujye ku murongo wundi twavuze tutari butindeho wa ya Zaburi, igice cya 2 nifuje ko twaganiraho, 91 umurongo wa 16. Mwene data adusomere. Karkongeye dusome Zaburi ya 91 umurongo wa 16, bavuga ngo nzamuhaza uburame kandi nzamwereka agakiza kanjye. Imana ishimwe cyane. Imana nishimwe. Iryo ni ijambo ryiza rikomeye twasomye muri no Zaburi. Iyo tuvuze uburame twese uko turaha, nigitumye twica hano, nigitumye isi irimo gufata ingamba, nuko twifuza kurama. Icyo buri muntu wese yifuza kurama, ibyo dukora byose tuba twifuza kurama. Uku kurama rero uko twifuza, abantu twese duharanira, tugakora byinshi, tugashaka byinshi kugira ngo turame, cyangwa se kugira ngo tuzabeho. Hari ababikora nabi rero, ntago nirwa mvuga byinshi. Hari umuntu wabikoze nabi, aravuga ati kugira ngo nzarame kandi kugira ngo ibintu byanjye bigende neza, reka nubaka ibigega. Ngo yubaka ibigega, ngo yubaka byinshi, nganabyereka n'abantu, ngarangije kubita mu gituza ati mutima wanjye gubwa neza kuko ndabirangije. Ibyanjye ndabirangije, ubu ngubu ngiye kuzarama, ngiye kuzabona ibyo kurya imyaka myinshi bizakunda. Ariko Bibiliya tubwira ngo iryo joro ngo Imana iramusangira no kwita ise wa mupfapfa we, kubugingo bwawe ugiye kubwakwa, ibyo wahunitse bizaribwa nandi. Ibyo ntago tugiye kubitindaho. Iyo Bibiliya ivuga ngo nzaguhaza uburame, ni ijambo rikomeye cyane. Uko tubibona muri Zaburi, kugira ngo nta nubwo tubitindaho cyane, turagira ngo tugusigire umukoro we twaganiraga cyangwa se waruduteze amatwi. Imana ibwira Abisirayeli ko izabahaza uburame, byari ibintu binyuranye bibiri. Icyambere, kugira ngo Imana ibahaze uburamye, nuko Imana yabasabaga yuko nabo bayubaha. Nicyo ngicyo adusomera ijambo ry'Imana, nta nibindi turi buvugemo cyane. Kugira ngo Imana ibahaze uburame, nuko Imana yabasabaga yuko bagomba kuyubaha. Mu gitabo cyo Kuva ibice 20 umurongo wa 12 adusomere. Haranditse ngo Kuva ibice 20 umurongo wa 12, wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Soma no. Ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Abantu bose bumva za nkuba zikubita, babona ya mirabyo irabya, bumva ijwi rya ryahembe, babona wa musozi ucumba umwotsi, babibonye bahinda imishyitsi, bahagara kure, babwira Mose bati bari wowe utubwira niho turi bwumve, ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Imana idufasha. Ari n'amagambo akomeye. Ahari numvishe ko rino radio ko bazagira umwanya wo gutanga ijambo ry'Imana igihe kinini,
kandi rwose nagira ngo mbibashimire ko iki kintu ari cyiza, ni umugisha. Buri kintu cya mbere gikomeye nuko mu buzima bw'abantu babura ijambo ry'Imana. Wumvishije icyo Bibiliya ivuga hano kugira ngo ugire iminsi myinshi. Tufata ingamba nyinshi zo kugira ngo tugire iminsi myinshi, bamwe tukagira ibyo tureka kurya, abandi tukagira ibyo dukora. Ni imirimo myinshi ikomeye, ariko twebwe turagira ngo dufate iri jambo dusomye hano mu Kuva, icyo Imana yifuzaga ko abantu bagomba kurama. Yarabwiye ngo wubahe so na nyoko. Iyo tuvuze kubaho so na nyoko, mu yandi magambo no kubaha ababyeyi bawe. Ijambo mu Kinyarwanda umubyeyi ni umuntu, turabizi neza ko ari umuntu uba warakubyaye ku buryo bw'umubiri, ariko n'umubyeyi ashobora kuba ari umuntu ugukuriye aho uri hose, cyangwa se n'umubyeyi. Ariko kugira ngo byumvikane neza, kubaha so na nyoko ntabwo ariko Pawulo yabivuze, ahubwo Pawulo yaravuze ngo wubahe mwene so nk'urimo Kristo. Ninubaha pastor mwene data twicaranye hano, ntabwo nzamwubaha nk'umupasitoro uyobora urusengero rwa Ntora, cyangwa se ngo anyubahe kuko ndi umuvugizi, ntago ari cyo bivuga. Cyangwa se ngo wowe unyubahe kubera yuko uri umukozi w'itorero rya ADEPR, oya. Ahubwo wowe ukwiye kunyubaha nkaho ndimo Kristo, nawe nkakubaha nkuko urimo Kristo. Guha agaciro umuntu ari kukurikije ikimurimo, kandi ikimurimo twese kingana. Nubwo ndi umuvugizi, nubwo uri umukozi wa ADEPR, nubwo uri hariya arimo Kristo, uwo nkwiye kumwubaha nkaho uwo ngo arimo Kristo. Sinubaha umuntu nkurikije icyubahiro cye, sinubaha umuntu nkurikije icyo ari cyo cyose. Kugira ngo urame, ubaha mwene so nk'urimo Kristo. Aha rero birakomeye cyane. Noneho kubaha utarimo Kristo rero, ushobora kubaha ariko biragusaba no kubaha wa muntu utarimo Kristo. Utarimo Kristo nawe ukamwubaha kubera ko wa Kristo uri muri weho, kubera ko nanjye Kristo aranyubashye, ndi umunyabyaha ajya muri nge, ampa agakiza, aranyemera. Ariko kugira ngo urame, ntabwo biri tubwira yuko muzatunga amafaranga menshi. Mumbabarire kuvuga ibyo bintu. Ntabwo ari ukuvuga yuko muzubaka amazu menshi, ntabwo ari ukuvuga yuko muzaterwa ubwoba n'ibyorezo biriho. Iki kizavaho, haze n'ikindi, haze n'ikindi, haze n'ikindi, kuko niko biri twereka. Akanagato hazaza n'ibindi, ku buryo amaso y'abantu aziheba, niko biri tubwira. Hazaza n'ibindi, ubwo n'ubuhanuzi buri muri Yesaya, hazaza n'ibindi. Ariko kugira ngo turame, ntabwo ari uko tuzifungirana mu mazu, ahubwo biravuga ngo wubahe mugenzi wawe, wubahe so na nyoko, wubahe umubyeyi wawe. Ikindi rero gikomeye cyane, abisubiramo tubifate nka ndakuramutsa Mariya. Iyo kera Abisirayeli ngo bigishaga babo amategeko yabo, uko umwana yagatangiye bamuhoza akirira, akivuka ajya mu mugongo, bamubwira ntukice, ntugasambane, ntukagera gute. Umva rero icyo Bibiliya igusaba kugira ngo urame. Nagisubira amasome neza. Haranditse ngo wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa inka ye, cyangwa indogobe ye, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Imana ishimwe. Ubwo rero abantu bashobora kubyumva, ariko abantu kugira ngo uramire mu gihugu, ntukifuze umukozi wa mugenzi wawe. Abantu baribona abakozi, aravuga ati uriya mukozi akora runaka, ngwindo nguhe menshi uzankorere. Ubwo ntuzaramira mu gihugu, ntabwo ushobora kuramira mu gihugu. Reka mbabwire ijambo rikomeye cyane. Abisirayeli bari bafite kondisiyo y'Imana yabahaye kugira ngo bazaramire mu gihugu cyabo. Umva icyo yababwiye. Yarababwiye ngo icya mbere, ntihazagira umukene uba hagati muri mwe. Icya kabiri, ntihakagira umuntu wifuza isambu ya mugenzi we. Bo rero bagiye kubikora, baratangira baragura. Ntago Abisirayeli bari bemewe kugura ubutaka bwa mugenzi wabo. Gakondo y'umuntu ntago yari wemewe kugurwa. Murabizi ingorane zagiye zizamo z'umuntu kwifuza gakondo y'undi no kwifuza gakondo y'undi. Barangije rero, bo bifuza umuntu yabona isambu ya mugenzi we agashaka kuyigura no kuyitwara. Ikibazo mu nyuve neza si ukugura amasambu, ahubwo ikibazo no kwifuza isambu ya mugenzi wawe ukaba wayimuvutse. Ikibazo no kwifuza akazi ka mugenzi wawe ukaba wakimuvutse. Ikibazo no kwifuza umugore wa mugenzi wawe ukaba wasenya urugo. Ubwo harimo ibyaha by'ubusambanyi, harimo ibyaha by'inzangano, harimo ibyaha by'ibiki byose. Kugira ngo urame rero, ntabwo ari ukugenda nagahuma ku munwa,
nta nubwo ari no kugira ngo turame, nuko twubahiriza iki ijambo ry'Imana ritubwiye. Imana idufashe kandi tugire neza. Mu gusoza reka dusome ijambo ry'Imana icyo Bibiliya isaba kugira ngo umuntu arame. Imigani ibice 3 umurongo wa 2. Uho nagira ngo dusoza abaduteza amatwi muri mu ngo zanyu, ntago uyu munsi mwabashije kuza guterana, ariko ndagira ngo mbasabe muze gusoma Imigani ibice 3 umurongo wa 2. Ndagira ngo aho muri muze kubasha gusoma iki gitabo cy'Imigani ibice 3 uhereye ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 20 na agatanu, aho Bibiliya ivuga ngo imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera. Ni ijambo rirerire, ariko ndibwira ko ntacyo bitwaye. Ndagira ngo mwene data adusomere imibanire y'abantu n'Imana uko ikwiriye kumera, uhereye ku murongo wa mbere utugereze ku murongo wa 20. Hanyuma twebwe turaza kugaruka ku murongo wa 2, hanyuma dusenga Imana. Kadusome ubwo abantu bateze amatwi, reka bumve icyo radio ibagezaho. Reka dusome uko imibanire y'abantu n'Imana ikwiye kumera. Mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye, kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukazarama ndetse ukagira n'amahoro. Imbabazi n'umurava bye kukuvaho, ubyambare mu ijosi, ubyandike ku nkingi z'umutima wawe, nibwo uzagira umugisha n'ubwenge nyakuri mu maso y'Imana n'abantu. Wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, we kwishingikiriza ku buhanga bwawe, uhore umwemera mu migendere yawe yose, nawe azajya kuyobora inzira unyuramo. Ntiwishime ubwenge bwawe, ujye wubaha Uwiteka kandi uve mu byaha. Bizatera umubiri wawe kuba mutaraga, ukagira imisokoro mu magufa yawe. Wubahisha Uwiteka ubutunzi bwawe n'umuganura w'ibyo wunguka byose. Nibwo ibigega byawe bizuzuzwa, kandi imivure yawe izasendera imitobe. Mwana wanjye, ntuhinyure igihano cy'Uwiteka, kandi ntiwinubire nuko yagucyashye, kuko Uwiteka cyaha uwakunda nk'uko umubyeyi acyaha umwana we yishimira. Hahirwa umuntu ubonye ubwenge n'umuntu wiyungura kujijuka. Kubugenza biruta kugenza ifeza, kandi indamu yabwo iruta iy'izahabu nziza. Buruta amabuye ya marijani, kandi mu byo wakwifuza byose nta na kimwe cyabuca urugero. Mu kuboko kwabwo kw'iburyo bufite kurama, no mu kw'ibumoso bufite ubutunzi n'icyubahiro. Inzira zabwo ni inzira z'ibinezeza, kandi imigendere yabwo yose ni iy'amahoro. Ababwakira bubabere igiti cy'ubugingo, kandi ubukomeza wese abagira umugisha. Uwiteka yaremesheje isi ubwenge, kandi yakomeresheje amajuru ubuhanga. Kubwo kumenya kwe amasoko y'ikuzimu yaratobotse, kandi bicu bitonyanga ikime. Mwakiriye ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Iri ni ijambo dusorejeho, ariko guhera ku murongo wa 13 kugera ku murongo wa 20 haravuga iby'agakiza. Aravuga ngo ubonye ubwo bwenge cyangwa se akabara ko gakiza, aravuga ngo mu kuboko kw'iburyo harimo kurama. Imana nishimwe. Ufite agakiza mu kuboko kw'iburyo harimo kurama. Uwo muntu afite ibintu bibiri. Mu kuboko kw'ibumoso naho akaba afite ubutunzi n'icyubahiro. Ni ibintu bibiri. Ufite agakiza mu kuboko kw'ibumoso afitemo kurama, mu kuboko kw'iburyo afitemo ubutunzi n'ubukire. Ariko tugaruke ku ijambo ryacu twagambiriye gusorezaho, ni riri ku murongo wa 2 uvuga ngo kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo bwawe, ukarama ukazarama ndetse ukagira n'amahoro. Ni ibihe bibiri rero? Nuko Imana yambwiye ngo mwana wanjye, ntukibagirwe ibyigisho byanjye, ahubwo umutima wawe ukomeze amategeko yanjye. Ni amagambo birakomeye, ibyigisho by'Imana n'amategeko y'Imana. Twese impamvu nashatse gusoreza kuri ino jambo, mbere yuko uhangayikwa n'ibikugose, atari by'iyi ndwara gusa turimo kuvuga, nayo irakomeye, n'ibindi byose bikugose biguteye ingorane, nagira ngo nkwibutse yuko ibyigisho by'Imana birahari kuri wewe.
imyaka ufite wowe duteze amatwi, ubuzima ufite wowe utureba, harimo iby'Imana yagiye kwigisha. Kuba uriho ntabwo ari uko nta kimana yakoze. Ubwo rero ubwo uriho uyu munsi ukaba ufite imyaka runaka, niyisigaye Imana nayo ifitemo ubushobozi. Icya kabiri, mu byigisho byawe hari aho Imana yagutabaye, hari aho Imana yakurinze, hari aho wabonye ukuboko kw'Imana, ibyo ngibyo Imana ibishimirwa. Icya kabiri ngo n'amategeko y'Imana cyangwa se ijambo ry'Imana nabyo ngo ibyo rero nibibikubaho kuko bizakungurira imyaka myinshi y'ubugingo. Icyo nicyo kimwe, imyaka myinshi y'ubugingo, kuko hari abantu batagira imyaka myinshi y'ubugingo, akaba ariho ariko akaba adafite imyaka myinshi y'ubugingo. Abaduteze amatwi, ndifuza yuko mwagira imyaka myinshi y'ubugingo. Ubugingo ntububone none ngejo ngo ubutakaze. Hari inyigisho zivuga ngo iyo umuntu abonye ubugingo, ngo iyo umuntu abonye agakiza babirangiye, kukabona ni kimwe no kukarinda no kukabamo n'ibindi. Kuko Imana yashyize Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni, ariko bayivuyemo kubera yuko batagize imyaka myinshi y'ubugingo. Nagira ngo rero muri uno mwanya Imana itugirire neza, Imana ibafashe twebwe abaduteze amatwi, kandi isabira umugisha abantu bose bagiye gufata icyemezo cyo gutekereza ku byigisho by'Imana kugira ngo bagire imyaka myinshi y'ubugingo. Imyaka myinshi y'ubugingo rero iva hehe? Iva yuko umuntu ari mu rwihisho rwisumba byose, agahama no mu gicucu cy'ishobora byose. Hanyuma imyaka myinshi y'ubugingo ndetse ukazanarama no kurama, nabyo birimo. Mu kurama nuko tumaze kubisoma hano ijambo ry'Imana, icyo Bibiliya isaba abantu ni ukubaha Imana. Ndagira ngo rero dusoze dusenga Imana. Ntago nzi uko bimeze, nimba hari abo muri buvugishe hirya no hino, cyangwa nimba turi guhita dusoza. Yego, ndagira ngo rero dusenge. Turagira ngo rero duteze amatwi aho uri, kugira ngo ujye mu rwihisho, ujye mu ibanga ry'Imana, uzabashe gutambuka igicuku kimwe cyangwa byinshi, ari uko wafata icyemezo cyo kubaha Imana, ugatandukanya umubiri wawe n'ibyifuzo bya kamere, ahubwo ukajya mu byifuzo byo kubaha Imana. Niba rero twagira ngo tugusengere, ari wowe ucitse intege, ari wowe wagiye gushaka ubuhungiro ahandi, twumvisha amagambo meza kandi menshi iby'Imana ikwiye kuturinda. Tugiye gusengera rero ababifuza yuko bakongera kugirana ubumwe n'Imana. Hanyuma turaza gusaba Pasiteri Isayi nawe asengera abantu bifuza kugira ibyo barindwamo. Twavuze byinshi cyane: intonganya z'ururimi, induru, ibyivugo by'abanyamwaga, kandi Imana ihisha abantu bayo uburyo ikwiye kubahisha, kandi turizera yuko Imana ifite ubwihisho bwayo bugomba kuboneka. Aze gusengera abantu bafite ibyifuzo, avuga ati: ya Mana warungize gutya, warukwiye kundinda izi nduru, warukwiye kunkiza intonganya z'ururimi. Nibyesho ko twagiye tubitega amatwi, naze gufasha akanya asengera abantu bafite ibyifuzo binyuranye, akaba atari ko Mana warukwiye kungira cyane umukristo, ariko afite ikimana yamukiza intonganya mu rugo rwe, yamukiza byinshi, yacogoza imbaraga z'abadayimoni runaka. Reka dusengere abumva bifuza kwiyunga n'Imana. Mana Data wa twese wo mu ijuru, uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi, kandi uri Imana yuzuye imbabazi n'ubuntu. Turagushimiye umwanya tumaze hano tuganira ijambo ry'Imana. Turagushimira aho waduherewe umugisha bakabasha kubyumva no kubitega amatwi. Ubaho umugisha rero, gira neza ubwoko bwawe ku bantu batakaje inzira, ku bantu bifuza guhura nawe, ku bantu bacitse intege bari hanze y'ubwihisho bwawe. Mwami Imana Data, isi ntago igihisha, kandi ijambo ryatubwiye ngo abibone naho bazamuka bakajya ku kwezi uzabakurayo, niyo bamanuka bakajya ikuzimu naho wabasangayo ukabakurayo. Ariko abuhishe n'aburinze babaho nk'uko bikwiriye ukabarinda. Warinze ubwoko bwawe mu bihe bitandukanye, warinze Pawulo mu nyanja, warinze abantu bawe muri za gereza, warinze abantu bawe mu byago n'amakuba, warinze ubwoko bwawe mu butayu. Natwe turagusabye ngo iminsi turinde, kandi ikintu cyose cyatuma dutandukana nawe, ikintu cyatuma tutaba mu ibanga ryawe, kandi ibanga ryawe rihamwa n'amaraso yawe waviriye ku musaraba. Iyo ngayo yatubonetse ngo ntuducire urubanza rubi, kandi ijambo ryawe ratubwira ngo ntushaka kudukura mu isi no kuyidukuramo, ahubwo wifuza kuyiturindiramo. Komeza kuturinda, uturindire muri iki gihugu, turindire igihugu cyacu. Imbaraga zawe zigaragare kubw'urukundo rwawe, kubw'imbaraga duhabwa n'ijambo
ijambo ry'Imana, turafatamira imbaraga z'umwijima, turafatamiriza imbaraga z'iki cyorezo mu izina rya Yesu Kristo, kugira ngo ukuboko kwawe kugaragare kuri kino gihugu, kugira ngo ukuboko kwawe kugaragare kubera no kwitoro ryawe. Komeza kudufasha kandi tugirire neza, kandi turagihagaritse mu isi mu izina rya Yesu. Ineza yikomeze kubana natwe. Urakoze Mwami kubemeye kumva no guca bugufi kubw'ijambo ryawe, ubaha umugisha kuko babyemeye mu mitima yabo. Tubisabye Imana kandi tubyingingiye mu izina rya Yesu Kristo ku musaraba. Amen. Mana yacu nziza, dukomeje kugushimira mu izina rya Yesu Kristo kubw'ijambo ryiza umaze kuduha ry'ihumure, ry'ibyiringiro, ryongera kutwibutsa amasezerano dufitiye muri Kristo Yesu. Itubwiye ko uba mu rwihisho rw'isumba byose, uwo muntu azahama mu gicucu cy'ishobora byose, kandi ko uwo muntu uzamubundikiza amoya yawe, uzamurinda. Ufite uburyo bwinshi cyane bwo kurinda abantu bawe, ufite amaboko yo kubarinda, ufite aho kubarindira. Tugushimiye kubw'isezerano, tugushimiye kubw'ibi byiringiro wongeye kuduha nk'itorero, nk'abanyarwanda, nk'abakwizera, nk'abakwiringiye. Na niyo mpamvu dusengeye ibyifuzo bitandukanye abantu bafite, abafite ibyifuzo by'uburwayi, twongeye kwiringira no kwizera kuri Imana ikiza. Turasenga kubw'umuntu wese uguciriye bugufi uyu mwanya, kubw'icyifuzo afite, niba ari uburwayi umukize, kandi ufite ikibazo icyo ari cyo cyose kimuhagaritse umutima, zaba intonganya zimugose, zaba ikimwugarije icyo ari cyo cyose, Mwami, ibimuteye ubwoba ibyo ari byo byose, bwaba uburwayi, bwaba ibibazo, ariko twizeye Imana ishobora byose, twizeye gukiza kwawe no gukora kwawe. N'impamvu dusenze twongera gusaba abantu ibyiringiro, kubasabira ihumure, kubasabira amahoro, kubasabira umunezero n'ibyishimo mu izina rya Yesu Kristo. Kandi tugisenga twongeye gusaba kugira ngo umuntu wabonaga ahagaze mu nzira ebyiri atazi icyo yakora, mu ijambo ryawe, ijambo ryawe gatuyobora. Turasengera umuntu wese uhagaze imbere y'inzira ebyiri, uri mu majune, ufite ibibazo byuzuye umutima we, uyu mwanya kubwira ijambo ryawe, muremera ihumure, vugana nawe, muyobora inzira nziza, muyobora inzira ikwiye. Kandi twongeye gusengera abantu bari babuze kukwizera, bari bahagaritse imitima rwose, bibaza ibya none n'ibizaza, bongere bamenye kuri nyir'ibihe, bamenye ko ufite byose mu kiganza cyawe, bamenye ko twiringira ari Imana ikomeye, Imana ishobora byose, Imana ikiza, Imana ibeshaho. Niko dusenze. Kandi turasengera abantu bahagaritswe umutima n'izi mpinduka, bakabona ibyabo birarangiye, bakabona ibyo bakoraga birahagaze, bakabona ibyo bacuruzaga birahagaze. Yesu Kristo, turasenze kugira ngo tukwizere, tumenye ko ubuzima bwacu n'imibereho yacu biri muri wowe kurenza uko bwaba mu kindi kintu icyo ari cyo cyose. Kandi udukunda urukundo rwinshi ruzatuma ubana natwe tukiri mu isi, kandi rukazaduherekeza ukatugeza mu bwami bw'iteka ryose, kuko waduteguye n'undi mudugudu mwiza uzadutuzamo. Ushimwe cyane kandi uhimbazwe. Tugushimiye kumva gusenga kwacu, tugushimiye kubw'ibyo ukoze, kubw'ibyo ukoze mu mitima yacu, ibyo ukoze mu buzima bwacu, kubw'ibyo ukijije, kubwo abantu utanze uhaye ihumure. Kandi dukomeje gusengera igihugu cyacu. Birashoboka ko kino cyorezo wakidukiza ukoresheje guha ubwenge abashakashatsi, uyu mwanya no badatuje bashaka umuti, kandi unavuze ijambo rimwe kuko ibintu byose bikumvira, kuko n'umuyaga utegekesha ijambo. Unavuze ijambo rimwe ryonyine rirahagije kugira ngo isi ituze, kugira ngo abantu bongere babone amahoro. Data, tugushimiye ku bwa byose, ukomeze utanga umugisha, ukomeze ufasha abantu baho bari, abari mu ngo, abagenda mu nzira, umuntu wese waruhagaritse umutima agira ibyiringiro ku ijambo ryo ritubwiye ko ufite uburyo bwinshi bwo kuturinda, kandi nta kintu na kimwe utadukiza, nta kintu udashoboye kudukiza, nta kintu udashoboye gukuraho, nta cyo utahagarika. Mwami Yesu Kristo, turasenze tukwizeye, kandi imitima yacu inejejwe nuko uhereye none iteka ryose dukomeza kugendera muri ibi byiringiro. Wakoze kumva gusenga, ni mu izina rya Yesu tubisabye, urakoze. Amen. Murakoze cyane. Reka tubagezeho n'amatangazo makeya mbere yuko tuza gutandukana, kandi mu kuza gutandukana n'ubundi turaza kongera gusaba n'ubundi umuvugizi wacu aze kuza kutwaturaho umugisha, ariko reka mbanze mbagezeho amatangazo. Itangazo rya mbere ni ugukomeza n'ubundi ibyiringiro nk'uko babitwigishije, ariko kandi no gukomeza gusenga, kuko burya mu gusenga hari byinshi Imana izadufasha, kandi n'iki cyorezo kibasha kuzazimira hamwe n'imbaraga z'amasengesho.
hanyuma irindi tangazo ni ugukomeza kubahiriza n'ubundi amabwiriza duhabwa n'ubuyobozi kugira ngo tubashe gukomeza guhashya dufatanije n'isi yose, kuko si mu Rwanda gusa ahubwo dufatanije nabo mu isi yose kugira ngo tubashe guhashya iki cyorezo cya coronavirus cyugarije amahanga menshi. Hanyuma kandi irindi tangazo nuko hano kuri Life Radio tuzagira ibihe byinshi